byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD. Red Blue JD. Red Blue JD. Kwibeshya ku bwiza bubyara uburwayi. Ikaze mu kiganiro. Mu kiganiro cyatamutse ku Isango Star, twakubwiye imvano y'ubucuruzi. Byose bikomotse ku ipamba ndetse n'uko abantu bagiye bahumuka, ubucuruzi bwagiye gutera imbere. Abanyabutabire barabuvumbura, abanyabugenge nabo bakora amaforumire, ariko byose bigenda bihikiramwa mu nkuru kurushaho gutekereza ahazaza hacyo. Ibi byatumye ipamba ikorwa ahanini imyenda twambara, cyangwa se abaganga bakayikoresha mu gusukura ibikoresho bitandukanye mu buryo bw'ubuvuzi. Hari n'abagizeyo iturufu yo gucengeza mu mubiri amaproduwa akura ibirabagwa cyangwa ibiheri ku ruhu, nyamara binatera ingaruka za hato na hato. Amagambo cyangwa amazina y'utubyiniro kubera uburyo ikintu cyaba cyaragaragaye, bashiki bacu bakunda gukoresha ijambo mukorogo, yewe n'abandi barifashe nk'aho ari ijambo rikoreshwa. Abandi banabiteramo urwenya rwigeze aho bisigira bene aya mavuta, ushobora kuvamo nawe wahindutse inzobe mu gihe wari ufite uruhu rwirabura. Ariko se twibaza impamvu ibi byose byaba bivugwa? Ese icyaba cyishe inyuma y'aya mavuta ahindura uruhu, uwari umwirabura agahinduka umuzungu? Ntabwo bwa bwiza twaba dushakisha bwatuviramo kumara imyaka itari mike, umutungo twavunikiye igihe kitari gitoya, tukayimarira kwa muganga? Ese ipamba yabikoreshwa mu buryo bwo guhindura uruhu? Icy'ingenzi twakubwira mbere y'ibindi byose ni uko atari byiza guhindura uruhu rwawe. Ibi byose kimwe n'izindi ngingo ubisanga mu kiganiro usobanukirwa ku Isango Star 91.5 ndetse no kuri televiziyo ya Isango Star. Ni Imana Nkunda Jean Paul. Ngarutse neza nkakwibutsa, mbanze nkwibutse bimwe mu byo twagarutseho mu kiganiro cyakubwiye byinshi ku ipamba nk'umuzi w'ubucuruzi. Mu gice cya mbere twagarutse ku bihugu by'Iburasirazuba bwa Afurika, aho Tanzania yasoraga ipamba itari nke mu nganda mpuzamahanga. Muzehembogo yari umwe mu bahingaga ipamba nyinshi muri Tanzania, yewe baza gukomatanyirizwa ubuhinzi bucika intege, bayoboka iyo guhinga umuceri. Batiyumvagamo na rimwe mu buryo bworoshye kubera bari baramenyereye ifaranga ryasarurwaga mu ipamba. Amakoboyi menshi dusigaye twambara ndetse aboneka ku bwinshi ku masoko mpuzamahanga yagiye akorwa muri ipamba yahinzwe ku butaka bwa Afurika, kuko ifite ubukungu cyangwa se ifumbire karemano ubutaka bwa Afurika bwibitseho. Ibi byose biduha kandi kwibuka ko ari ubukungu bwa Afurika butugarukaho, natwe tukongera tukabugura bwongerewe agaciro
rimwe na rimwe bukanaduhenda. Aha abayobozi ba guverinoma ya Tanzania bakomezaga kongera imbaraga mu baturage mu guhinga ipamba, ariko abaturage bo bikagaragara ko isoko ryayo ryabaye rito mu bucuruzi. Ubu ni ubucuruzi bwamaze imyaka iri hagati ya 20 na 30, ariko ukabona birazamura inganda ho kuzamura umuturage nyirizina. Iki kibazo cyo kubura isoko icyaje mu myaka y'1980, ahipamba yari imaze guta agaciro. Leta ya Tanzania mu buryo bwo kongera umusaruro yohereza hanze yari yaratangiye uburyo bwo kwinjiza mu gihugu amaproduit chimique abafasha kongera agaciro k'ipamba ituruka muri Tanzania. Aha ibyinshi byafatwaga ku madeni, kugeza nubwo babuze uburyo bwo kwishyura ayo madeni. Ubu buhinzi bw'ipamba bwateje igihombo kitari gito nyuma yo kubura isoko, ari nako umuturage kumuvana mucyo we ashaka gukora biba bigomba gufata igihe kitari gitoya kugira ngo ahindure imyumvire ye. Mu bukungu ni ngombwa ko umunyagihugu abagomba kumenya ikimwinjiriza kurusha ikindi. Uretse kuba mu buhinzi bw'ipamba havamo amafaranga ndetse iganakurwamo imyenda twambara, harimo amapantaro, imipira ndetse n'ubundi bwoko bw'ibitambaro bitandukanye, twakurarikiye ko turaza no kubisanisha n'ubuzima. Ariko ntitwibagirwe ko gupfuka koza ibisebe, yewe ntitwibagirwe ko no gukora isuku y'ibikoresho bikozwe muri za aluminium n'ibindi hifashishwa ipamba. Tukubwira kandi kamaro ipamba yifashishwamo nuko mu buvuzi bwa kizungu ipamba ifite akamaro kanini mu mafarumasi cyangwa se mu buryo bwo gufasha bya hafi umuntu waba yahuye na aksida. Ahipamba yifashishwa nk'ikintu cya hafi mu gukamura amaraso abakomeje kuvirirana, ndetse burya ngo nta yandi maproduit chimique akoreshwamo cyane uretse nko kuba bayikorera isuku, ndetse bakaba banayinyuza mu ruganda mu buryo bwo kuyivanamo ya myanda yaba yaragiyemo mu gihe cyo kuyisarura. Abenshi bajya mu masaro yogosha, ariko ntibamenye ko iriya pamba ikoreshwa mu masaro ndende kwa fil burya ihingwa, aho ugasanga bayifata nk'aho iba yarakozwe. Mbibutse kandi ko n'ahani iwacu mu Rwanda dushobora kuyihinga nubwo bitabaye umwihariko wacu. Ipamba kandi yifashishwa cyane na ba bakobwa cyangwa se abadamu bashaka ubwiza bwo ku ruhu, aho bashobora mu kwifashisha mu kuvanga ya mavuta cyangwa se za produit chimique ziba zaranyujijwe mu nganda, ipambika mu buryo bworoshye bwo kuba bayikoresha. Mu buryo bwo kuyikaraba, umuti cyangwa produit baba bayishyizemo ukagenda winjira mu twengeho mu buryo bworoshye. Abagore birabura bari bafite uruhu rwirabura, ubu ipamba yababereye umuyoboro wo guhinduka abazungu banifashishije za hydroquinone, nyamara ni bake baba bazi ingaruka zishobora kuba zabaviramo muri uku kwisiga ya mavuta cyangwa se gukoresha izi produit. Mu gihugu cya Senegal haboneka abantu b'uruhu rwirabura cyane, yewe abagore babo bo basigaranye ikibazo cyo kuba uwabona umugabo atarisize icyo two twateriye mu korogo, kubona umugabo biragoye. Ibi byose kandi ngo ni ku bijyanye no kuba wabona akazi ufite uruhu rwirabura cyane, kukabona nabwo byakugora. Ikintu gisigaye kigereranywa n'ubufungwa bw'ubwiza. Gusa ibi byose ngo bijyana no kuba habaho ihindagurika ry'imyumvire ku bagore mu buryo bwo kwigira beza. Lamfaye ayisize mu korogo. Kwigira mwiza ntabwo bimenda, urateka kuri mwiza ya ntukubike. Bamwe mu barusha gukoresha aya mavuta usanga kubera guhindura uruhu batangira kugira ibimenyetso bitari byiza nko kugira amabara ku mubiri. Abagore kandi batari bake usanga bavuka amazi acuruza bene aya mavuta, yewe ugasanga baragiye babikora kubera uburyo babona bagenzi babo, wenda nta nicyo byabatwaye. Ariko abaganga bavuga ko ibyubaka umubiri w'umuntu burya biba bitandukanye. Amavuta akunda kwitabwaho muri uku guhindura uruhu, yewe benshi basigaye bifashisha ya pamba twakubwiraga mu buryo bwo kwikunyura, ariko buri wese ngo yakaba yabanza kumenya imiterere y'uruhu rwe. Gel, cream, hydroquinone, kabe mu bihindura uruhu hari ibihugu byo bidashobora no kuba byacuruzwamo, nyamara ugasanga ahanini muri ibyo bihugu bishobora no kuba bifite inganda zikora bene aya mavuta, nyamara koherezwa mu bihugu bya Afurika. Ibicuruzwa ntibishobora gukandagira ku mugabane w'u Burayi ndetse na Canada. Dr. Mansierno Jeng ni umudermatologue. Aya maproduit ni mabi kuko atera icyo bita infection neonatale ku muntu wayakoresheje, kandi burya ashobora no kukwica. Uyu muganga yakomeje kugenda ahura n'abarwayi batari bake bagiye bakunda kugira ibibazo byo gukoresha amavuta arimo hydroquinone, nyamara bashiki bacu na bamama bacu ugasanga batanazi ko ushobora kwisiga bikaba byakuviramo kujya mu bitaro bwa bwiza washakaga, ukavamo kwibera mu bitaro akaramata. Uretse no kuba muri ibi bitaro kandi ushobora no gutana kuba wakongera kujya kuzuba ukundi, ugasanga mu gihe ugiye kuzuba uruhu rwawe ruragenda rusatagurika. Hari ukwisiga ariko noneho ibi byose iyo ubikoresheje ipamba ubwo binagutera ingaruka z'uko ya mavuta yinjira mu twengeho mu buryo bwihuse cyane.
kuri uyu mumama hari ibintu bitatu by'uburwayi twamubonaho. Jararendial yahuye n'ingaruka zo gutwikwa n'ayo mavuta arimo hydroquinone. Amaze imyaka 18 ari mu bitaro, uruhu rwe rwarangiritse. Iyi ndwara yamejeje aha nkicijwe n'inzara, nta kindi nakora. Umuryango wanjye warantaye, sinkinyeganyeza. Ndabyicuza cyane. Abaganga bavuga ko izi ngaruka zigeze umuntu ku rupfu. Ngo usanga umuntu wari wifitiye uruhu rwiza yaratobaguritse amaguru, yarazanye amabara ku mubiri, mbega wagira ngo ubushye bw'amazi cyangwa umwuka ushyushye. Umugabo Rendian yabanje kumubuza ariko umugore we arabyanga. Ese ntiwaba wamugana abanyarwanda bajya bakoresha wanyamwanga kumva utaranze no kubona? Iteka njye narabyangaga, mu gihe yabitangiraga naramubuzaga, ariko ingaruka byaramuhinduye. Yewe byaramuhinduye pe. Ikintu umuntu yakwibaza, yakwibaza niba atakabaye yishimira uruhu rwe aho kwiteza ibibazo bingana gutya. Ndeye Alame Diang yamaze imyaka 20 atunganya uruhu rwe mu buryo gakondo atarakoresha bene aya mavuta, ariko yari yarakomeje kugenda yumvira ababyeyi be. Ariko wanavuga ko ubwo yakoreshaga aya mavuta byatangiye kuba bimuzamurira ibiheri ku mubiri we, yewe na ya mabara atazi uburyo ndetse n'icyaba cyarayamuteye. Umuganga w'umudermatologue avuga ko bigoye kuba wanabivura, yewe noneho no mu gihe uwisiga aya mavuta bikaba byaba ari ntagaruriro. Iyo babiretse baba mu ngaruka n'ubundi, baba bameze nk'amarobo, ibibazo by'ingaruka zo kugira ubukara burenze, ibiheri birenze, yewe kandi bagakomeza kuba birabura n'uruhu rwabo rugakomeza kuba urudahangarwa. Igihugu cya Congo kiri mu bihugu bya Afurika bifite abantu batari bake mu gukoresha hydroquinone. Yewe kugera nubwo hadutse amasosiyete arwanya bene aya mavuta arimo hydroquinone, ubundi abantu bafata hydroquinone nka produit chimique ifite akamaro ko gukesha uruhu, ariko ikaba igira ingaruka cyangwa se ikaba yafatwa nk'uburozi ku buzima bw'umuntu. Nyamara amalaboratwari akora iby'ubutabire ntajya ahagarika kuba yakora bene aya mavuta arimo hydroquinone ku rwego rwo hejuru. Mu bihugu bya Amerika bo banavanga hydroquinone mu buryo bwo kurwanya zimwe mu ndwara z'uruhu, ariko atari ugushaka guhindura uruhu. Ubundi hydroquinone yarinda kanseri, irinda icyo bita eczema, yewe ishobora no kurinda bimwe abantu bashobora kurwara nka buyagare, ariko nabwo ni umuti ukoreshwa ari uko babikwandikiye ku rupapuro hawe na muganga. Aha mu gihugu cya Congo ho babikoresha mu buryo bwo guhindura uruhu, yewe ubu buryo ugasanga umuntu yarahindutse inzoba ari iwacu, naho dusigaye tubona baratangiye kuyoboka bene mu muco. Ese buriya ni ngombwa ko twakwihindura, cyangwa hari uburyo umuntu yakwemera kwiyakira akagumana uruhu yavukanye? Aya masosiyete abirwanya muri Congo yo yanakomeje kugenda asaba igihugu ko byibuze aya maproduit yacibwa mu gihugu cyabo, kuko usanga birimo kugenda byoreka imbaga y'abatari bake, kuko ingaruka nubwo zidahita ziboneka ariko zirashyira zikaza. Iyo aya mavuta utayandikiwe na muganga, usanga ushobora kuyakoresha ukoresheje ingano ndengakamere itaragenewe uruhu rwawe. Usanga amavuta menshi bayashyiramo ingano ya 5.5 bya hydroquinone. Iyi mibare ikaba itangwa na za laboratwari zishobora gupima ingano ya hydroquinone. Inzu yo muri Congo ikoresha bene aya maproduit yo ikoreshwamo ingano ya 5.22% bya hydroquinone. Ibigo byo muri Congo bitari bike, iyo bihawe uburenganzira bwo gukora izi produit cosmetic, bashyiramo hydroquinone nyinshi kandi twika uruhu rwa muntu. Mu buryo bw'ubucuruzi, abaganga bavuga ko n'ubundi hakabaye hakoreshwa hydroquinone ingana na 2% bya hydroquinone, ariko ari uburyo bwo kurinda indwara z'uruhu gusa. Mu mwaka w'2006 hari hasohotse itegeko rihagarika yaba yewe no gukora, gucuruza, kwinjiza cyangwa gusohora ibicuruzwa byose byaba bikozwe birimo hydroquinone. Iba ariko byari bikozwe bishyizweho na minisiteri zibishinzwe ku butaka bwa Congo. Umuntu yanibaza niba nta bundi buryo bushoboka ko hakorwa ibintu birinda uruhu rwacu hatifashishijwe hydroquinone. Ese ubundi kubera icyo abakobwa bakunda gushyira ibintu ku mubiri yabo bitandukanye benshi bazi nka makeup, ese byaba bidatera ikibazo ku ruhu? Iki ni ikibazo kibazwa n'abatari bake, nyamara ngo ibi nabyo usanga ahanini mu bukecuru bwabo, bituma igitsina gore gishobora gusazira imburagihe kubera uruhu ruba rwarakanyaraye ndetse rukazana iminkanyari, kugera n'ubwo umukobwa cyangwa umugore bashobora kwishyiraho puderi ikaba yagihanuka nk'icyondo kitura ku butaka. Hydroquinone ni produit chimique mbi cyane, nuko ikorwa nta hantu ushobora kuba wayivana muri nature. Nyamara abantu bakunda kwibeshya kukumva ko hydroquinone iberaho kuba yatuma uruhu rwawe rurabagirana. Icyo yari yaragenewe ni ugukuraho ibiheri, gukuraho ibirabagwe,
ariko nabyo mu buryo wandikiwe na muganga cyangwa se kuba yazimanganya ya mabara y'uruhu. Usanga abantu benshi bakoresha amavuta atari make ndetse anavanzemo zino hydroquinone turimo kukubwira nonaha, bituma uruhu rw'umuntu ruhura n'ikibazo cyo gushya, bigaterwa ahanini n'ingaruka zo gukoresha amavuta ashobora kuba arimo 26% bya hydroquinone. Aha, uruhu rwirabura ruhinduka uruhu rwera, ingaruka zikabakongera kugira uruhu rwirabura rwuzuye ibiheri kurenza uko byari bimeze. Mama Tina ni umugore w'umunyekongo, we yakoze hydroquinone mu bikonokono by'ibinyamunjonjorerwa. Ese ibi byo byaba bifite ubuziranenge? Abagore n'abakobwa bo batangiye kwitera inshinge zituma uruhu rwabo ruhinduka, hanakoreshwa imiti yitwa DIY injection. Yaba aya mavuta yisigwa, yaba iyi imiti yiterwa, byose ari ugushaka ubwiza bwo ku ruhu birangira hari ingaruka zibonetse ku mubiri wa muntu, nko kuba mu gihe umuntu akoze akisida umubiri we udashobora gupfa kudodwa mu buryo bworoshye, yewe no guhabwa ubutabazi bw'ibanze bigorana kubera uburyo uruhu hanini ruba rwarangiritsemo. Ubudahangarwa bw'uruhu buba bwarangiritse cyane. Ihinduka ry'uruhu hari abagiye babisobanura mu buryo butandukanye, nko kuba umuntu yaba ashaka guhindura uburanga Imana yamuremanye wakiha ubundi bw'ubwingingano, ndetse icyafatwaga nk'amaside y'uburozi umuntu wakwibwira ko ibyo byamufasha kuba yarabagirana. Abanyafurika, abirabura b'Abanyamerika batangiye baterwa ipfunwe n'uruhu rwabo, bigatuma bashaka kwisanisha n'abari barabatwaye bunyago kugira ngo nabo barusheho kwiyongerera agaciro. Ibi byagiye binakoreshwa n'ibyamamare. Urugero rwa hafi ni nyakwigendera Michael Jackson, umwirabura w'Umunyamerika utarigeze wemera kwitwa umwirabura, wageze n'ubwo ahinduza uruhu rwe akinyuza mu mashini mpaka agize uruhu rwera. Bamwe baramusetse ariko nabo atari uko batabishaka, abandi babura ubushobozi atari uko badashaka kuba babikora, ahubwo amikora akaba make kuko nabyo bisaba agafaranga gafatika ku mufuka. Aha, ndabishimye wabikora, ariko menya ko nawe ubwawe urimo kwikururira ibyago bitari bike, nko kuba warwara kanseri y'uruhu n'izindi ndwara zitandukanye. Kwamamara uburanga buruta ubw'abandi nibwo babushidukirwa n'abatari bake muri bashiki bacu. Hirengagijwe ingaruka za hato na hato zishobora kugenda zibageraho, ariko nyamara nubwo bagenda babona bamwe muri bakuru babo bigenda bigiraho ingaruka, nabo ubwabo ntibatinya ngo bavuge ngo reka turekere aha. Kuba bene aya mavuta twakomeje kukubwira ko ashobora no kukugeza harindimuka ubundi akoreshwa nk'umuti ukura amabara ku ruhu rwawe, abandi bo bayabonyemo umukiro w'ubwiza, byibuze wakabaye uyakoresha ufite umuganga wawe wihariye ukugenera ingano y'amavuta ushobora gukoresha ku munsi, byibuze ngo batakugiraho ingaruka zazakubaho mu gihe kizaza. Reka twese twibaze, ni bashiki bacu bangahe bafite ubushobozi bwo kuba byibuze yakwishyurira umuganga w'umunsi umwe kugira ngo adahura n'ingaruka z'aya mavuta? Ntitukemera kugira uruhu rwacu rw'umwimerere nyamara ugasanga dutangiye kugenda twihisha kubera kugira amabara atandukanye ku ruhu rwacu, bikanatuviramo kuba twakwifuza gusubira uko twahoze nyamara bitagishoboka. Uruhare mu kwihindura rubanza kuba urwacu, akaba ari twe bateye intambwe idasubira inyuma yo kwisiga. Aha, ndakubwira mukorogo, ihinduye imibiri y'abatari bakeye. Ese niba mu buzima cyangwa imibereho y'umunyafurika byibuze rya gatatu ku munsi nabwo yiyushya kuya, bizamworohera kuba yakwisiga amavuta azamusaba guhagurukira mu bihumbi bitari bike ngo byibuze uruhu rwe rudapfa guhinduka? Ese niba abaturanyi bacu barabonye ko produit chimique batazi nuko zavumbuwe kuzifata bakazishyira ku ruhu rwabo byaratangiye kubagiraho ingaruka, bagashaka nabo kuvumbura andi mavuta bakoresha avuye mu bikonokono by'ibinyamunjonjorerwa, byorohe buri wese kuyigondera nubwo yaba tujuje ubuziranenge? Hagiye haboneka uburyo butandukanye kugera nubwo hakoreshejwe imiti inyuze mu nshinge kugira ngo uruhu rw'umuntu ruyagirane, byose ari ugushaka ubwiza bw'inyongera. Ibi binatuma habaho ibiganiro bitandukanye biganirwaho ngo hasobanurwe neza koko niba bitaba ari uburozi mu mubiri wa muntu. Nyamara urushinge rumwe nubwo twarwita uburozi ruba ruhagaze amadolari 580. Yewe, ubucuruzi bwa bene aya mavuta cyangwa se inshinge bitera byamaze gutera imbere, ndetse kugeza ubu binakorerwa kuri murandasi, ubundi iyo watumije bikakugeraho hifashishijwe andi masosiyete atwara ibintu. Birahagije ko nyuma y'ibyumweru bitatu aba kuyakugezeho, nyuma y'ibyumweru bitatu kugera kuri bine ushobora kuba uruhu rwawe ruhinduye nk'urw'abazungu amadolari 1950 gusa, ukanayagabanyirizwaho 8%, ariko nawe ukaba urimo kugenda uhinduka uko Imana itakuremye kuba yemera. FDA ni US Department of Health and Human Resources Food and Drugs Administration,
bakoze ubushakashatsi ku byorezo yewe bakora n'ubugenzuzi neza kuri iyi miti iterwa mu mubiri wa muntu. Icyagaragaye nuko ifatwa nk'ikiyobyabwenge mu mubiri w'umuntu, nyamara amasosiyete azobereye mu byo kwamamaza azi neza ko kwigisha kugera ku kuba bavuga uwo bigenewe ndetse bakagira n'uwo babibuza bibahita urufu yo kuba bigaragara ko byujuje ubuziranenge. Mu biganiro biba yewe byanahuruje imbaga y'abatari bake, ababa babikurikiye nabo ubwabo baba baryohewe. Ese uburyo bwo kwitera inshinge bikwira mu mubiri wose cyangwa ruterwa ku gice runaka cy'umubiri? Oya, kubera uburyo wakoresheje urwitera biterwa n'uburyo wahisemo gukoresha kugira ngo ukeshe uruhu rwawe, ariko nanone hakanakurikizwa amabwiriza. Gushaka ubwiza si bibi, ariko tunamenye ko ubwiza karemano nta hantu wajya kubugura mu gihe wowe waba warabwangisha. Yewe kuba washaka ikintu cyose cyakuraho amabara ku ruhu rwawe, kuba wakwihindura mu buryo bwo kwikesha, byose ntibiba ari uko ubikoze mu buryo bwa magendu, ahubwo wegera inzobere z'abaganga bagufashe kukumenyera uburyo wakoresha kugira ngo utazigera uhura n'ikindi kintu gishobora kuba cyakugiraho ingaruka mu buzima bwawe, ukarinda upfa utongeye kuva mu nzu kubera kutagera ku zuba. Ikiganiro Sobanukirwa ugikurikira ku Isango Star 94.5, ukanadukurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye z'Isango Red Blue JD. Red Blue JD. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si, abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ku wari we wese ku uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ku wari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.